Waratwimanye Imana, umuntu wimanye ntawamukoraho. Watubereye Imana dushobewe, twabuze uko tubigenza, twabonye useruka. Hari ijoro ry'umubabaro twagize, ariko tuza kubona undi munsi w'ihumure. Akiri humure, wowe uzihumure mu izina rya Yesu Kristo. Uhawe ikaze hano ku isoko yeza. Niba utarakanda subscribe ngo wiyandikishe, uzajya ubona ibyo tukugezaho buri munsi. Kanda subscribe munsi iyi video. Ntutinye, kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebe, kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Uko niko Imana ikubwira, uko niko Imana ikubwira mu ijambo ryayo riri muri Yesaya igice cya 41 mu murongo wa 10. Wowe ufite ubwoba bw'iminsi n'ibihe, wowe wihebye umutima wawe ubuze uko ubigenza, ntutinye, Imana iri kumwe nawe. Ntukihebe, Imana ni yawe, ni yawe bwite. Imana izajya gukomeza, Imana ni koko izajya gutabara, kandi ngizajya kuramiza ukuboko kwayo kw'iburyo ngari ko gukiranuka kwayo. Haleluya, Imana ishimwe cyane, Imana ihimbazwe. Nzakujya imbere ahataringaniye maringaniza. Uku nguku niko ijambo ry'Imana rikomeza ritubwira ngo nzakujya imbere ahataringaniye maringanize. Inzira uri kubona idahari, urashaka kujya imbere ariko nta nzira uri kubona. Imana niyiringaniza ahantu uri kubona wowe nta nzira. Niyo yonyine yimura imisozi itabimenye, ikayimura igakurwa hayo. Umwana wayo agatambuka, akira gutambuka mu izina rya Yesu Kristo. Aho uri kubona hataringaniye, reka Imana isumba byose ihakuringanirize mu izina rya Yesu Kristo. Nzakujya imbere hataringaniye maringanize. Nzamenagura inzugi z'imiringa. Hari ibintu uri kubona ku buzima bwawe bimeze nk'inzugi biri gutuma udahita, biri gutuma udacaho, biri gutuma utambuka. Ariko Imana yarivugiye ngo nzakujya imbere hataringaniye maringanize. Imana niyo yonyine iringaniza hataringaniye. Niyo ifata ahari umubabaro ikahashyira ibyishimo. Niyo ifata ahari uburwayi, ahari umwuka w'urupfu ikahashyira ubuzima. Nta muntu mwisi wakora ibyo. Imana ikugirire neza. Wowe uri kunyumva hano ku isoko yeza, amariba abe muri wowe, amasoko y'ubugingo adudubirizwe muri wowe, imigezi, imigende y'ubugingo itembe muri wowe. Wongere ugire ubusima, wongere ugire ubusima bw'ubumana muri wowe, kandi no mu mibereho isanzwe ya buri munsi Imana igira ikikoraho. Nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Imana niyo ifite ubutware ndetse n'ubushobozi. Ibihindizo bikuriho, ibihindizo biri mu kazi kawe, ibihindizo biri mu muryango wawe, ibihindizo biri ku bana bawe, ibihindizo biri ku buzima bwawe. Imana ngo n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Uri mwiza Data, uri mwiza Yesu. Nzakujya imbere ahataringaniye maringanize. Haleluya, nzamenagura inzugi z'imiringa n'ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Ikintu cya mbere Imana izagukorera, cyangwa se ikintu Imana idukorera, Imana iturangaje imbere ahataringaniye, biri mu nshingano zayo kuharinganiza, kugira ngo uwo yaremye mu ishusho yayo atambuke, uwo yacunguje amaraso y'umwana wayo Kristo Yesu atambuke, uwo yaremye ikamuha ubuzima, ikamuha imibereho, ikamuha umwuka wayo, ikamuhumekera umwuka wayo mu mazuru w'ubugingo, ngo ahataringaniye n'Imana izaharinganiza. Kandi iyo turi mu nzira duhura n'ibirushya byinshi, ndetse no muri urugendo
turimo muri isi, waba wicaye, waba uhagaze, waba uryamye, urimo uragenda, urimo urugendo. N'ikimenyimenyi uyu munsi ufite imyaka iyi n'iyi, ejo bundi mu mwaka utaho uzaba ufite indi yindi. Imyaka miragenda, amasaha maragenda, iminsi miricuma. Usanga tugenda duhura n'ahanamye, duhura n'ahamanuka, duhura n'ahatambika. Mbese inzira ni nyinshi ducamo, ariko mu nzira ducamo dufite umukiza aturi imbere. Haleluya. Ngo dufite umukiza aturi imbere, niwe uturangamije imbere kutugeza ku masezerano y'ibyo yatubwiye. Yagiye imbere Abisiraheli mu rugendo babayemo rwo kuva muri Egiputa bakagera i Kanani. Imana niyo yonyine yagiye ibajya imbere, indwanyi z'Abamidiyani Imana ikazitsinda, indwanyi z'Abafilisitiya zibahanamiye zibajya imbere Imana ikazitsinda. Mu by'ukuri usanga hari ibintu bituri imbere Imana iza ikaringaniza, hari ibintu bihanamye, hari ibintu by'imisozi Imana iza ikaringaniza. Ibimeze nk'imisozi ku buzima bwawe Imana ibiringanize mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Ntutinye, ntutinye, ntukihebe, Imana iri kumwe na ikuri imbere, ahataringaniza ajya iharinganiza. Abisiraheli bari mu rugendo byari bibakomereye nkuko nawe bigukomereye, byari bibagoye nkuko nawe bikugoye, ariko Imana ikuri imbere. Humura, ahataringaniye biri mu nshingano zayo ko iharinganiza. Kandi inzugi z'imiringa ngizazimenagura, hari ibitare bikuri imbere bikubuza gutambuka, Imana ifite inshingano zo kubimenagura ugahita. Hari ibintu bimeze nk'ibihindizo by'ibyuma, Imana izabicamo kabiri utambuke. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Imana igufiteho umugambi mwiza. Kwihangana bitera kunesha, kandi ngo uwihangana niwe uzakiza ubugingo bwe. Ihangane uyu munsi nubwo ubona bimeze bityo, ariko ejo ntabwo ariko bizaba bimeze. Nubwo ubona uri mu marira, ejo ntabwo uzaba uri kurira. Wakire guseka, wakire kwishima mu izina rya Yesu Kristo. Wakire ubuzima bwiza buva mu ijuru ku Mana, tubiheshejwe na Yesu Kristo wadupfiriye. Warupfuwe, kunesha kwawe kurihe? Wamubabaro we, kunesha kwawe kurihe? Wabuzima bubiwe, kunesha kwawe kurihe? Yesu yarabatsinze, Yesu yarabanesheje. Mwaba dayimoni mwe, kunesha kwanyu kurihe? Mwaba zimu mwe, kunesha kwanyu kurihe? Mwaba urwayi mwe, kunesha kwanyu kurihe? Yesu yarabatsinze, Yesu yarabanesheje. Ntutinye, urarwaye cyangwa urarwaje, ntutinye. Uri umushomeri nta kazi ufite cyangwa se ufite akazi, ibibazo bibaye byinshi, ntutinye. Izo nzugi z'imiringa Imana izifiteho ubutware, ibyo bihindizo by'ibyuma Imana ibifiteho ububasha bwo kubicamo kabiri. Aho hataringaniye hameze nk'umusozi hakubujije kuryama, hakubujije ibitotsi, Imana iharinganize mu izina rya Yesu. Wakire ubutabazi buva kuma mu ijuru, wakire ubusima buva kuma mu ijuru. Haleluya, ntutinye, ntukihebe. Imana izajya gukomeza, izajya gutabara, izajya kuramiza ukuboko kwayo kw'iburyo, ariko gukiranuka kwayo. Haleluya. Kandi ibyo ubona bikugoye, bikugose, bibwire Yesu, bibwire Yesu, byereke Imana, Imana ibifite ububasha. Mana, mu izina rya Yesu, uyu mujakazi wawe, uyu mugaragu wawe, ahari hose ibi bimuri imbere bihanamye bimeze nk'imisozi, nibikurweho mu izina rya Yesu. Izi nzugi z'imiringa, ibi bimuri imbere bimubuza gutambuka, nibikurweho mu izina rya Yesu Kristo. Ibi bihindizo by'ibyuma nubicemo kabiri, utaseka gaseke, utishimaga yishime, utanezerwaga nezerwe mu izina rya Yesu.
uyu mwishima uri ku bwoko bwawe, uyu mwishima uri kuri uyu muntu, weyurwe no kuboneka kwa Kristo ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo, umucyo w'Imana umuganze, kandi ibyo yakoraga akabona atari kujya mbere, akabona Farawo aramutuze, uyu mwanya yumva iri jambo, uyu mwanya afashe ateza amatwi, reka ugire icyo ukora ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo. Farawo akurwe ku buzima bwe, Farawo utifuza akagwira, Farawo utifuza akadakwira, Farawo utifuza akatororoka mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi y'abantu siyo y'Imana, reka umugambi wawe abari wo ukora muri aka kanya, reka icyo ushaka aricyo kiba kuri we nk'uko mu ijuru ariko kiri kuba. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro, reka yakiri humure, ntiyongeye kugira ubwoba, ubwoba nibushire. Kristo yavuye mu gituro, ubu ni muzima mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen.